kirisita hakozwe abavandimwe tugeze ku wa gatatu kugira ngo hatu z'ukwezi kwa gatatu nyine ijambo ry'imana ridufasha kwakira ubusukurwe imana yaduteguriye isomo ryamenya mu gitabo cy'ivugura matieko umutwe wa kane rimwe kugeza ku icyenda naho isaburi iratubwira ngo singize imana yerozare mu izina ryayo wesiyoni ni izaburi nziza cyane aho batubwira rwose ko imana yohereza ijambo ryayo rikihuta rikatugeraho maze ikatugira ukuntu idukosora ikoresheje iyo jambo ryayo igahishyurira ijambo ryayo yakobo umugaragu we noneho akaba nta muryango wundi wigeze ugirirwa ubuntu w'umuryango nyine w'imana iyo zaburi ni na mirongo ine na karindwi rwose ni igice cya mbere ntiza zaburi itwumvisha nyine ko niba dukurikije amategeko y'imana nta kabuza bizaba ibyo ari byose bizatugeraho naho rero ivangiri ya matayo mu mutwe wa gatanu cumi na mirongo itatu cumi n'icyenda ni utubwira ko ataje gukuraho amategeko ko ahubwo yazanywe no kuyanonosora ikibazo cya mbere ni ukwibaza ngo amategeko y'imana amaze iki amategeko y'imana ntibinde afitiye akamaro mbere na mbere ku cyo imana yashyizeho mbere imana ni yo amategeko kubera urukundo abafitiye akamaro rero mbere na mbere ntabwo ari imana kubera ko imana ntiyakeneye imana ni imana baramubwiza kuko izina ryawo ni ibyiza baramubwira ko izina ryawo ni ubudahemuka baramubwira ko izina ryawo ni intungane tubwo abantu amatekoko y'imana afitiye akamaro amategeko y'imana adufitiye akamaro kubera ko nk'uko tubibona muri risa mu y'irinyo rya mbere kubahiriza amategeko y'imana icya mbere cyo ngo biguha kubaho neza muri ubu buzima bikaguha kuramba muri iki gihugu utuyemo bikaguha iyo umuntu yabaye amategeko y'imana no kuramararamo kubera ko ubuzima bw'inyine buba bukurikije umurongo w'imana icyo ni ikintu cya mbere ngo amategeko y'imana atumarira muri ubu buzima ni uko aduha kubaho neza muri ubu buzima icya kabiri ni uko amategeko y'imana iyo uyubahirije agutegurira kwinjira mu gihugu cy'isezerano kisezerano ku muryango wa eserere gikwara ku gihugu cya mu gihugu cya kanani n'igihugu cy'isezerano mu buzima bwacu bwa buri munsi ni ukwinjira mu ngoma y'ijuru kuko twaremeye kuzajya mu ijuru no kubana n'imana ntakwene kugira ngo nyine tubigereho twamenye kugira uwo mwanya wo kumva ko amategeko y'imana afite agaciro mu buzima bwacu nyagasa n'izabara tubwiye nako imana yakoresheje nyine musa kugira ngo abwire umuryango w'imana umuryango wa israeli ko imana ari umubyeyi wacu mbere na mbere niba tuba twubashije amateko yayo ukagira ubuzima bwiza bikabategura ubuzima bwiteka nta kabuza bazakubona bazavuga bati mbega umuntu w'igitangaza kubera kohereza amategeko y'imana dore yahawe umugisha zirabaye umunyamugisha mbega umuntu w'igitangaza kubera gukurikiza amatangazo y'imana dore ibye byose imana irabyikorera mbega umuntu w'igitangaza kubera ko hereza amategeko y'imana dore ngubu ashobora kwinjira no mu buzima bw'iteka nyagasane rero akaduhamagarira kutubwira ko tuba dukoresha amategeko y'imana kugira ngo icyo gihugu cy'isize abantu kugitunga ntituzigere twibagirwa na rimwe ibyo twabonye n'ibyo twiyumviye igituma twubahiriza amategeko y'imana nyine ntabwo ari ukubera ko tuba tuyahatiwe cyangwa kubera ko nyine bamugana bayitwa amategeko ahubwo ni ukureba ibyiza imana idukorera noneho tukayubahiriza mu byo kuri tuba turi kubona nyine ko niba imana dukorera ibyiza nawe mu matekwa yaduhereye ibyiza yaduhereye urukundo kugira ngo turusheho gukura muri ubu buzima bwo muri iyi si bituganisha mu buzima mu buzima bwiteka ayo matekwa y'imana rero hari ukuntu abantu nyine bari barayahindaguye barayongera bagira magana atandatu na cumi n'atatu mu gihe cya yeza muri abantu hakaba mu kintu kiza nk'akavuyo amategeko ubu ngubu ni ayahe guhera ku guca inzara ukagera ku misatsi guhera ku kuryama no gukaraba no kurya byose byose yose ari amategeko kandi ugomba kugira utuntu twose utubango witaho wagira ko wica ngo ukaba wishy amategeko yose kuba wavangwisha itegeko rimwe ukaba wishy amategeko yose rero yezu rero nakeze muri iyi saro tubwira ati teganye ntabwo naje gukuraho amategeko ko niyo kibazo abantu bari bafite ubwinshi bwayo yewe ntabwo naje gukuraho amategeko kuko data dutabaye ntabwo yabahereye ikintu kibi yabahereye urukundo kugira ngo amurusheho kuba mu rukundo ikibazo ahubwo ni uko yagiye asobanwa n'abantu niyo mpamvu batubwira ati ngewe ntazanwe no kuyanononsora kuyononsora amategeko ntibasaniye heza ukiri isi tu ni ukudusubiza ku cy'ibanze icy'ibanze ni iki ku Imana yahaye umuryango wayo mategeko tumaze kubibona urukundo bafitiye no kugira ngo bazabe abandi bose bagenda batangira kubera kubona iburyo bashobora nyine kuzamuka noneho byageze ahantu bihinduka umutwaro uyu wibanjira amategeko na gatatu aho nyagasana abwira fayiza hano si hatimufata imitwaro rwari mudashobora kunyeganyezaho mukoresheje namaboko yanyu mukayikorera abandi bantu imitwaro yezu rero baravuga ati mubanze musubire ku kibanze ikibanze ntabwo ari ukwemerwa n'amategeko ikibanze ni urukundo imana ibafitiye itiyeko ry'imana muryumve ko ari itiyeko ry'urukundo bityo rero uzatoza umuntu uwo ari we wese kwica rimwe muri aya matike n'utubango duto twayo atunguwe azabiguseswa mu ngoma y'ijoro n'uko uvuga iki uzatoza umwana uzatoza umwe muri abaciye bugufi uzatoza abantu badafite ubushobozi mu mafaranga ibiki n'ibiki kwangana ryateye ku rurimi rw'itandimateye ku y'urukundo ngo ubu nyine azabiguseswa mu ngoma y'ijoro kuvuga ngo icyo duhamagariwe ni ukwirinda ikintu cyose gituma umuntu uciye bugufi mu mubinnyi cyangwa mu bwenge adakura mu rukundo ruva ku mwana ingingo rero akomeye kubera ko nyine hari ababyeyi bigisha abana babo kwangana bigisha abana babo kwangura bigisha abana babo irobanura bakaba banabitoza n'abandi kuko nabo ubwabo nyine baba bifite umutima umeze gutyo kandi icyo bababaje wenda akaba ari abantu batwara abakirisitu binagaragara ko basenga aratubwira nyagasani ati ko hari ukurengagaba amategeko wowe ubwabo ukayica ariko hari n'aho no kubyigisha abandi ibyaha by'ubungubu birarenze niba amategeko y'imana abereyeho kubahirizwa cyane cyane n'iburukundo rero honyine gukundwa no gukunda wowe ukigisha urwango urumva nyine ko hari ahantu uri kugera ugatuma ijambo ry'imana ritagera kuri bose noneho kubera ko warihingiye uko ushaka rikaba ryakurira n'imivumo ku bandi bantu ariko mu ari we biturutseho niho rero tubwira ati mukore ku buryo mu by'ukuri ubutungane bwanyu busumba kure ubutungane bw'abigisha amategeko n'abapolizeyi kugira ngo dushobore kwinjira mu ngoma y'ijoro kuri uyu munsi rero nyagasandatu ari kutubwira ati ntimusubize amaso inyuma amategeko iki yaba y'imana yaba nawe muri buno buzima mu by'ukuri amategeko ngo ni pedagoga ntabwo ni umuyobozi nawe kudufasha kumenya ikisida tugomba gukora tukacyubahiriza n'icyo tugomba kwiririra tukakirinda ariko byose bikaba bifitiye akamaro inde wowe nyine muturage wowe mu kubera ko nukurikize amategeko no kubaho neza uzabaho kubera nuko nukurikize za nshingano z'imana cyangwa se z'igihugu wowe no kubaho neza uzabaho bibaho rero nyine ko ayo mategeko ashobora guhinduka umutwaro kuri bamwe iyo uzabereba kenshi ni ukubera urukundo ruba rwabaye ruke mu mutima w'abantu bisa nk'aho santeze ukwisirero atere muri twe urwo rukundo rwe cyane cyane ko tugenda tuvugana ku munsi mukuru wa pasika kugira ngo ibyo dukora byose bibe ibyo kudutegurira ngoma y'ijoro twumvise muri iri somo ry'ivanje no mu rya mbere batubwira ko hari igihugu dutegereje tugomba kwinjiramo icyo gihugu kandi kikazaba mu by'ukuri kuri twebwe ari ukubana n'imana ubuziraherezo iyo mana ibaha umugisha